Uburwayi burangwa no kunuka amafi. Muri Werurwe uyu mwaka, ibitaro bya kaminuza biherereye i Tours mu Bufaransa byaganwe n'abantu babiri bavuga ko bugarijwe n'ikibazo cy'impumuro mbi yababayeho akarande, ku buryo umuntu uri hafi yabo cyangwa bo ubwabo bumva bari kunukwaho amafi mabisi amaze igihe. Abaganga, nyuma yo kubasuzuma no kubakoreraho ibizamini, koko basanganye abo bantu ikibazo cy'uburwayi buzwi nka fish odor syndrome, butuma umuntu anuka amafi ku mubiri we. FOS inazwi ku izina rya triméthylaminurie nk'uko igaragazwa n'izina ryayo. Ni indwara idakunzwe kubaho, ariko uwo yibasiye igatera uruhu rwe n'umwuka wo kunuka nk'ifi yaboze. Iyi ndwara ikunda kwibasira abantu bakunze gufata amafunguro yiganjemo amafi n'ibindi biribwa byo mu mazi, cyangwa se bakarya imbuto zihingwa mu mazi, kuko ibyo biribwa bikunze kubamo utunyabutabire duto twitwa triméthylaminurie, ari two ntandaro y'indwara. Utu tunyabutabire dushobora gutuma umubiri w'umuntu urekura imisemburo ya monooxygenase flagine 3, ariyo FMO3, irangwa n'impumuro yihariye nk'iyo y'amafi. Iyo misemburo n'ibinyabutabire byiyegeranyije mu ngingo zigize umubiri bishobora gutangira gusohoka binyuze mu byuya, mu nkari no mu bwo gusohora umwuka umuntu ahumeka, ku buryo aziberanwa n'umwuka mubi kandi unuka nk'amafi yaboze, nk'uko bigaragazwa n'ibitaro bya kaminuza bya Lille. Iyi ndwara ishobora kuba yaba akarande ku bantu bahuje amaraso. Icyakoze impuzandengo yayo ntabwo iri hejuru, kuko ishobora gufata umuntu 1% mu rusisiro runaka. Ndetse imibare inagaragaza ko nko muri 2011 muri rusange yagaragaye ku bantu barenga 200 ku isi. Kugeza ubu nta buvuzi buhari buzwi bwahabwa umuntu kugira ngo akire FOS. Icyakora hashobora kuvurwa ibimenyetso byayo hifashishijwe guhindura imirire, umuntu akirinda gufata ifunguro ribonekamo iki kinyabutabire cya triméthylaminurie, ni ukuvuga amafi, injanga cyangwa se ibihingwa byo mu mazi. Abafite ubu burwayi banagirwa inama yo gukaraba mu buryo buhoraho bifashishije amazi meza n'isabune, kandi bakirinda gukora imirimo ibatera gututubikana. Ni aha dusoje ikiganiro cyacu, nawe utaha ku ishuri.